Nisekare ntangira mbaha ikaze mu mwese mukomeje kubana na Impinga TV nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza aho muherereye mu mpande zitandukanye nuko duhagaze ku musozi ejuru yo kugira tangaze inkuru nziza kuri bose kuri uyu munsi twagize amahirwe yo kuba turi kumwe n'umwana w'umukobwa acyari muto pe acyari muto ariko nimba atarimo mubituriye mwese umwana kandi ari inkumi Araza rero kutwibwira n'igitumye tugiye kujyana ikiganiro afite ubuhamya muremure cyane afite kuba yasangiza abandi araza no kugaruka kuri projekt reka ntangire ngo usuzumeze gute urakomeye cyane yezi delize umudukuki muri aka kanya reka umenye mu byo burambuye murakoze nk'uko uvuze nitwategetse umutesi abantu mwari mu Rwanda ukunda igihugu cye kandi uharanira icyagiteza imbere abandi umwe mu bashyize ku ishavu ariko bitabuza gushashagirana abandi uharanira guhesha agaciro bakansubije abandi umukobwa w'imyaka 20 natinye kubera yuko abakobwa benshi bahisha imyaka yabo kuki uri free cyane kuvuga imyaka yawe okay njye nuko numva nta mpamvu yabuza kuyivuga kuko ni yanjye ndi proud yayo nta kibazo mbere akenshi usanga impamvu wenda umuntu atayivuga hari uvuga ngo wenda baraseka ndi mukuru cyangwa se wenda ndi mutoya cyane cyangwa se akunda kubeshya imyaka akavuga ati niba uvuga uyu munsi ndi buvuge si yo nzavugisha ariko njye kuko numva ndi proud yayo aho najya hose byo ndavuga ya Denise twaraganiriye igihe twagize amahirwe gato yo kugira ngo umusangize mu ncamake ubuhamya bwawe ubuzima bwawe hari igikorwa turi buze kugarukaho by'umwihariko ariko reka tubanze tumenye Denise kuki yagize umutima wo kumva yuko yafasha abandi byaturutse he byaje bite murakoze mbajije icyatumye ngira umutima wo gufasha ubundi iteka ryose njyewe ntekereza ko umuntu wafashijwe yakagombye gufasha hama mvuze wenda ubuzima bwanjye ni nk'umuntu w'ibyo nanjye narafashijwe narize n'ubu ndakiga kandi mu by'ukuri kwiga kwanjye nta na rimwe mubyo bagerageza kugira mu ruhare n'ubuzima bwanjye bwose nta na rimwe navuga ngo umukuba nk'umusengana gutya nta na rimwe navuga ngo mubyo bagiye bageze mu ruhare so n'abandi bagiye bigira mu ruhare kubera ko n'abagabo babikoze niyo mpamvu nanjye mbumvise ko ineza bangiriye ntagomba kwicikana ahubwo nanjye ngomba kwitura abandi iyo neza hama mu buzima bwanjye gatoya ndi umwana wavutse mvuka mu muryango ufite mama na papa ariko mvukira mu muryango usa nk'aho utifashisha biza kuba ngombwa ngo ntandukana n'umuryango wanjye kugira ngo nze i Kigali babaga mu cyaro nze i Kigali kugira ngo mbashe kwiga ariko mu by'ukuri nzagiye numva nshaka kwiga ariko nsanga aho ngiye ntabwo cyane cyane icyo bashakaga ari ukunyigisha hari ukuntu umuntu avuga ngo umwana umufashe ariko nta gufata nk'umwana so nza kuhagirira ubuzima bubi bushoboka biba ngombwa ko mpava njya kuba mu muhanda bariya bita ba mayibobo njya kuba abanyamirambo nabyo numva sibishoboye kubera yuko tugera ufite imyaka ingahe nari mfite nk'imyaka nk'irindwi ubwo wagiye ku muhanda umwana w'umukobwa ugiye ku muhanda ndagenda njya mu muhanda mpura n'abandi bana mu by'ukuri nyine bari abana bagiye gukunda sinzi ntabwo ushaka kubyumva ariko barakundana kuko ngende kuko nagezeyo umunsi wa mbere bampata ibyo baba bakuye mu myanda ndabwira ngo ibyo sinshobora kubirya barambwira irya ni bwo buzima ndetse ndabwira i can't sinshobora noneho turimo kugenda hari ukuntu nyine polisi zikurikira abana hama mukiruka nyine mukabahunga kugira ngo batabajyana mu bigo hehe gutyo ndimo kwiruka ndagwa biba ngombwa ko ngira igisebe cyane noneho baragenda barambwira ati guma aho ngaho twe tuje kugushakira umuti so baragenda bashakira umuti ibitekerezo bashyiriyeho mbega bankorera bakajya banyitaho nyine nk'umuntu mbega ari umuntu uri umuntu nyine ukiri mushyashya utamenye ku buzima nza kuvayo kubera ko numvaga mfite inyota yo kwiga numva nshaka kwiga rero nabona ndaba mu muhanda mbona abandi bana biga numva birambabaje mvuga noneho ugeze ngiye gushaka akazi njya numva bavuga ngo hari utuzi ko kurera abana nyine abana b'impinja ngiye gushaka akazi hama kugira ngo nzabone kuri ya myaka irindwi cyangwa ya myaka irindwi kuko aho ngaho mu muhanda nahamaze nk'ukwezi gutyo ari bwo buzima ndavuga ati ngiye gushaka akazi kugira ngo mbashe gukora nzabashe kwiga ndagenda njya gusaba akazi ha Nyamirambo umuntu arambwira ati rero njyewe hano ntabwo nagukoresha umwana ariko mfite sisita wanjye Bikinyinya
yarabyaye afite n'abandi bakozi ndakujyana azajya umurerera umwana ndavuga nta kibazo njyayo angezayo ngeze mu by'ukuri ndabwiye wa muntu ndamugaruke njyewe barambaza kuri umwana ndamubwira rero njyewe ndi umwana pe ariko ubuzima nari mbayemo numvaga bungoye nari ndi mu muhanda kandi numvaga nshaka kwiga mbabara ngukorere icyo ushaka cyose ariko ntukajye umpemba ujye wishyura ishuri nishaka njya niga mu gitondo nimugoroba nze nkora akazi mama wambwira ati nta kibazo kuba ufite uwo mutima wo kwiga wumva ushaka kwiga nta kibazo ndabigukorera mama harambwiye nta kibazo ndisanga mu rugo ariko nza kugira ikibazo sinzi sinavuga ngo nzi impamvu runaka yabinteye nkumva mfite ubwoba ariko nyine yari afite wenda n'umugabo usa nkaho adafite imico myiza ariko ntavuga nyine akumva ko nyine nubwo ndi umukozi ariko akumva ko ari umuntu ugira umwana w'umukene akenshi noneho umukozi umukire asa nyine ntabwo ari wose ariko aramugira mutima akumva ko niba uri umukozi we ugomba no kuba umukozi ibiri byose akajya gukoresha icyo ashaka so njya kubona mbona nanjye arashaka mu by'ukuri nko gukoresha ibyo ndashaka kandi ndi umwana biba ngombwa ko kuri ya myaka irindwi biba ngombwa ko mbyanga hama nza gusaba ko nsabwira umugore ndambwira ati ngende ndashaka kugenda ntabwo aba umwana bashaka kugenda umaze iminsi ibiri bashaka kugenda ndambwira abafi ndumva nta muhanda ufite icyo kibazo ntacyo sinshaka kuba umuhanda mama nyine arababara njya arambi umugabo aravuga kubera ko umugabo yatekereje ko wenda ashobora kuvuga nkavuga ibyo yari agiye kumukorera ahita mbwira ati ntishyara kirukane n'ubundi ntacyo ashaka mu rugo rwawe wa mugore arongera ahamagara umusaza wari wamuzaniye arambwira ati ngo utwara umwana yanze akazi umusaza arambwira ati nanjye rero ntabwo nakujyana nsubira mu muhanda ndongera nsubira hahandi ndahagira nyine abana baranseka kubera ko abana nyine aho buri wese bagiye bajya amasenda ni ahantu babarizwa so twe twabarizwaga nyamirambo baranseka arambwira ati nitwe twarakubwiye ngo ujyane gukora iki dore ngo ugere bagarutse banyangire ngo mbabage nakoze ubujiji ariko ntabwo nzongera uwo munsi narahari iryo joro bukeye mu gitondo twongeye gusoma ibyo ubuzima bwacu bwo kugenda nyine dushakisha imibereho nza kubona umuntu nzi nzi kimusagara ariko mva aho hantu nabaga wenda nsubira sinigeze mbabwira ndabona nyine ubuzima nk'undambi hano nabona nyine bikomeye cyane ndagenda ntababwira so rero noneho umugabo aza kumva nanze ahamagara abantu nyine hagati umugore mufate uriya mwana ndamushaka ndiruka turiruka twese bamwe basigaye bamutera amabuye batera amabuye abandi barambukiye ngewe ndiruka ngeze imbere mu mutima urambwiye ngo kata wongere usubireyo ujye kumureba ndagenda njyayo ndavuga ati ndizanye mbwira icyo ushaka gusa nk'umureba mbwira icyo ushaka arambwiye ati icara hano mbabara ngo uhamagare kamera wese wafumbiye wawe baba babara cyane batandukanye bahamagare bagufate bereke bakomeze kuguma muri uno buzima turicara nawe ariko wahamagare ariko ntiwigire uhamagara ahandi nabaga sima ashaka niba ubona amaso yanjye ndahita amugira ngo irebe arabahamagara umusaza wanjye wongere wumva data bacu arambwira ati umwana wawe ni umuntu ntara amaze gusaba impande ameze gutya naze nyine muze mumurebe arafata umushaza akazi ke baza kumufata barangira umusaza kwa wa mama n'abana barabimubwiye baraganiriye nyine arambwira ati mugire ngo tubone umwana reka umwana tumutware ibindi tuzabire nyine arambwira ati oya sinshaka ko mumujyana nshaka kuguma hano umwana n'abandi ndamukunda nyine ibintu nk'ibyo nyine arabagira indimi nyinshi ndamubwira ati njyewe niba mubisha hano ntabwo muzongera kumbura nta munsi umwe muzongera kumbura nimwemera ko ndara hano kugira ngo ngombwe ko bagira n'abagira kicukiro na musaza wanjye nyine wo muri famiye mpamaze igihe ariho mba biba ngombwa ko njya kabeza ku wundi nawe umuvandimwe nawe gushyira muri famiye ni nawe wamfashije niwe nkesha yego imana niyo ya mbere ariko nawe nkesha ubuzima nyine kuba ameze gutya kuko icyo gihe yahise anshyira mu ishuri anjyana yari aretse ishuri ngiye mu wa kane asubiza mu ishuri ndiga arongera ngira umuntu mu by'ukuri sinzi sinshaka kubisobanura ariko akenshi bari abana baba muri uriya buzima ntabwo mbega si ubwo mbavuze nabi kuko nanjye narahabaye ariko ntabwo bari abantu buzuye kuko bafite ibintu bashyize mu mitima yabo bashyize mu mutwe wabo nk'urugero nanjye nta muntu umwe nakundaga habe n'umwe guhera ku witwa ko yanzaye numvaga nta muntu umwe nkunze even nanjye mu buzima bwanjye mva ntikunze nanjye abwira undi niyo mwapfa nta kibazo nishaka epfe nta kibibwiye rero ubu ngubu niwe watangiye arafoma anyereka ko ndi umuntu anyereka ko ushobora kubaho neza anyereka ko ushobora kugira intego mu buzima bwanjye kugeraho anyereka ko ushobora kuba ngomba kubabarira nkabariye abantu bose mbega arongera andema angira umwana ni nk'ubugiye ntigeze ko arimo kongera kumbyara buri bushyashya kuko mu by'ukuri sinari umuntu umwe nabivuga wenda nshobora kuba ntibabyibuhe ariko nari wa muntu ku buryo natekereza ko umuntu useka n'umuntu unezerewe
kujya gusenga ari umuntu wahaze kwambara neza ari bamubiri umurembo umwana kuryo n'umwana yambiraga kwaona bagahabaga abantu umwana aba yaza yansekera umva namukubita ntabwo yasumba iki cyane cyo kinze cyane cyarahaze cyo kiza kumuhangira ku ishuri aho nigaga aho nagiye ku ishuri nabaye ubuzima nta muntu njya mvugisha nyine kugira ngo natangiye kwiyakira ngo ngiye kujya kumuha gatanu nta muntu ushobora kuvugisha numva nyine bwa buzima bwanjye bwo kwiga nubwo ati ibi byo mwakire byarahaze ku buryo n'umwarimu yarambwiraga ijambo nkahita musubiza nabi so yaho ngiki nkamwimyoza n'umwe ndakwiye mbiri iki kandi mu by'ukuri ari umuyobozi nyine ariko ntibaza ko atari njye ni uko nyine bya bindi warakuze wumva ati nta muntu nta ntacyo yaba ndumva sinzi uko biri kose umuntu hari ubuzima aba yaraciyemo twese yaba abadukurikiye yaba twebwe n'aba afite ubuzima yaciyemo kandi butari bunejeje biratangaje kumva ku myaka irindwi umuntu w'umugabo ashaka kugira ngo umuntu wese udukurikiye yabyumvise ubuciyemo ubwo buzima uvuye mu muhanda ukoze akazi ko mu rugo iminsi mikeya ugeze kwa undi muvandimwe wawe Kabeza nibwo mvukiriye mu ishuri hanyuma kuri ubu ngubu ubuzima bwawe ugerageje kuvuga uti navuye aho ngaho ariko uyu munsi ndahangaha murakoze nk'uko nababwiye uwo yashyize mu ishuri ndiga nari n'umuhanga sindira nawe ariko nari umuhanga mbere kuko sinigaga umutwe wanjye wabaga ufite ibintu byinshi ariko nari nigeze mba inyuma ya batanu ubwo guhera ku wa gatandatu ntabwo byigeze kwigaho kandi ntabigaho hamanza kurangiza kubera ndatsinda ndi kwiga amatembe i Nyanza ndahize twakome naho ndatsinda njya kwiga superiyeri si muhazi ni Rwamagana naho ndatsinda ndiga kaminuza gusa ubuzima ubu ngubu bumeze ubuzima ni bwiza njyewe nemera ko iyo ufite ubuzima buzima nicyo cy'ingenzi nta kazi ngira n'ubundi mba muri famiye kuko byabayemo ko ntandukana wa mubyeyi kubera ko yagiye hanze y'igihugu ariko nsiga ahandi hari muri famiye ubu ni nk'undi mu by'ukuri nta kibazo nta kibazo mbayeho ndarya ntambara ntabasha kubona n'ibyo ndaha n'undi muntu nkumva umutima wanjye urageze kuko numva ko icy'ingenzi ni uko ndumva ufite ubwenge ndi muto ariko ntabwo ndi gito nkaba ndi muntu muzima nyine hanyuma reka duhite tuza ku gikorwa rero umaze kuba ubwo buzima ubona ko hari abandi bagenzi bawe ubona ko hari abandi bamabayeho muri ubwo buryo hanyuma kuzana igitekerezo kugeza ubu ngubu usangiza abantu badukurikiye bakurikiye muri aka kanya igitekerezo cyawe n'uko giteye mu by'ukuri muri make murakoze ubundi nabitangiye kera nabitangiye ndi umwana w'imyaka nk'icumi ndaho Kabeza ugasanga mu by'ukuri bamburaga umwenda bambwira umwenda nkawutanga noneho umuntu mbwira ko ugeretse ku kintu ibintu bikora babana baba bagenda basabiriza ugasanga ugiye ubwatsi mu cyumba ufashe umwenda ndawutanze nimba mfite amafaranga umuntu wenda ari amafaranga amara ubundi baduha amafaranga yo kujya ku ishuri baya amagiye sinjye ku ishuri ntayatanga nyuma ko atangaza nk'abivuga mu rugo ntabwo yagejeje we amafaranga umuntu abonye umuntu uhetse umwana nayamuhaye kandi ko ikintu bikora uragenda ku ishuri ukicwa n'inzara ntabwo amafaranga ugenda ugura ikintu ushaka ntuyakoreshe ukayatanga kubera iki ngeze ndabona ati ngiye byarananiye ndabona ati reka nabwiye sikuri ngiye nzaba mansera kuko nanaguze umutwanyi nzi neza ko nzaba mansera kuko nabonaga mansera ari babafasha abana nsohora nyiri umwana uvuga ngo ndiga ariko nzaba mansera ku buryo nzabubaka ikigo cy'imfubyi nkafasha abana b'imfubyi nkahita nimashara nkavuga ati kuko nimbyara abana bange bazajya basuzugura b'abana b'imfubyi cyangwa abana b'abakene niyo mpamvu rero ntazigera mbyara kugira ngo ndere ba bana njye mbitaho mbe mama wabo ntabimubwira kandi tuba na denise turabukeneye bukeneye gusa tuzana rwose kuri we ntabwo ati ntibishoboke kuko njye nibyara abana bange bazasuzugura ba bana ariko akagerageza kugenda abihuguramo nyine ubu byavuyemo ariko byari byaranze kuvamo ku buryo ni nayo mpamvu cyane yatumye umuturongo mujye kwiga amatete kuko mu matete ari mu masere nkajya njya mu bintu byabo mba ari ibisa hari bakora mu byo gushengerera ibintu bakora mu bya rande kuri vakanse nyine nkabyitabira ku buryo amakuru yabo yose ntibibe nyasinde kuko nyumvaga ko nanjye vuba ngaha nzafunze nkabikora ntabwo ngeze noneho ngiye segonderi ndavuga ati noneho bigeze ahangaha mbona jene poroshe bawe amafaranga ngiye kuzajya gufata aya mafaranga nyabike nze kuyaha abana babababare
turatangira no turakora igikorwa cya mbere kuko twagiteguye tujya gufasha umuturage
musi ikigo tumugurira ihene tumubakira toilet tumukora akarima k'igikoni tumukora n'amasuku yari umukecuru afite umugabo nta maguru agira nyine afite igice cyo hejuru gusa afite ubumuga afite undi mwana ufite ubumuga bwo mu mutwe hama turagenda turabafurira dukora amasuku yose ashoboka turanabubakira tubahana ihene niyo kugira ngo bizabibafasha ndi kuri biba byiza mbona kuko nta ikintu cyose bayohenze ukene kuko nakaga ikintu cyose werekeje amaboko yawe hasiga kukereka imana ngo cyareka kugenda neza icyo kibaye urumva noneho bitangira kwegura ibitekerezo bitangira kwaguka tutangira gukora ahantu henshi tujya no ku wundi muturage nawe turamwubakira nawe tumusigira ihene mbega twafashe abantu benshi ntashobora kuvuga bigera none ikigo kinyemerera telefone nsaba ikigo ndaza nta muntu w'amatelefone kuko abantu barahamagara bakishyura ndabwira rero hano amafaranga ari igihumbi mu mpe telefone njyewe nzajya bazajya baza bahamagara nyuma y'amasomo bahamagare iwabo bishyura ikigo kiravuga ati nta kibazo kuko nyine bumvaga ko nta bindi bintu by'ubunyanga ndabikoresha telefone ntarimo amafaranga tutangira kwagura ibintu byacu nyine tugatumira abantu hari abandi bakora ibikorwa nk'ibyo bitwa yufa layifu bahanze nyine atari mu kigo cy'ishuri ndabatumira baraza ku ishuri dukora fete nabo bahari baramutuganiriza mbega ibintu bitangira kuba byinshi ngeraho ndangiza segonderi mu by'ukuri ari ibyo ngibyo ari ako kazi dukora dukora mu kigo tugafasha abana tukagenda hanze y'ikigo no mu kigo cyacu ndangije segonderi n'ubundi birakomeza birakomeza noneho biba byinshi cyane kuko nari nsigaye ndyama ubu aho bigeze wenda mvuga aho bigeze ntabwo mvuga ngo ndatekereza ngo ntekereze iki kintu ndaryama amahugurwa ntaryama nkumva umutima urambwira ngo hari abantu bababaye ubwo iyo mbyibuho gusa nyine ndabyuka mvuga mpamvu noneho bizwi ko umuntu nta n'ijana mfite ndabigenza gute nasenga nzi imana nkajya kubona amakuru nyine kuko njyewe ari ijambo ntigendera mu buzima bwanjye ndavuga ngo icyo imana ishaka ntabwo ari uduhugurwa ngo twemeze abantu icyo imana ishaka ni uko tuyibwira ngo umwami twashyira sekemani ikadukoresha njyewe ni iyo ntego y'ubuzima bwanjye so rero iyo mbaye guca ndavuga ndebe ndebe ko bahari ndebe no kujyayo ahasigaye nkoresha imana ikagenda inkoresha ok nsohoka rero ndangiza kwiga byarakomeje ntaryama nyine bikaza kuko bikubwiye noneho ndavuga ati noneho ugeze nta shuti hano nyinshi mfite hano hanze kandi n'abandi twakoranaga bagiye baba mu bice bitandukanye rero ugeze njye kuzajya nkora ngiye ariko nibuka ko mfite umuvandimwe wanjye ni inshuti magara ageze aho umuvandimwe ndavuga uriya namubwira bikemeye noneho najye ntegura ikintu nkabimubwira mbwira rero natekereje gutya niko byamuca amahoro reka dufatanye kabwira nta kibazo tugashaka pe nawe tujye dufite ibintu bicuruzwa n'ubwo twe tugahaha tukabashyira ibyo kurya nkumva umutima wanjye uranyuze naba ndyamye nkumva ijwi rirambwira ni gutyo ushobora kwambara inkweto imigwi itatu uswera mu muhanda hari abantu badafite inkweto nkabyuka mitondo nkumva tukweto nkarubika nkagenda nkashaka aho nkabona nyine wa muntu nkareba uwo mbonye nkari umuntu kandi nkumva bwijwi ariko nta n'imwe ndabikora ngo ndeke kubona inyungu zabyo ndarutanga bwacya nkabona umuntu arahamagaye ati nkohereje amafaranga runaka waje ukahasanga mu mujyi kuko ngushaka tukajya nahantu nkabona ngo ibirenze kubera ko tunatanze niyo mpamvu rero navuga ngo byaba ubuzima bwanjye kuko nasanze kubikora nta gihombo kirimo ahubwo birimo inyungu nyinshi kandi ntekereza ko hari n'abantu babishobora kubimbaza kuko musadenize kubera iki ufite uvuga mu bya buke kubera icyo ugenda ufasha abandi udasevingira famiye yawe ariko njyewe ikintu nzi neza nzi rwose mpagaze ni uko uko ukorera abandi niko imana igenda ikorera famiye yawe famiye yanjye babayo bararya nta n'ikibazo bafite pe mu by'ukuri atakora ibyo bafasha ariko kubera ko njyewe mfasha abandi hanyuma nayo igashaka ababafasha nyine rero kugeza uyu munsi nkaba ngikomeje kandi ndacyakomeza mikore n'umutima ukunze kuko rwose navuze ngiye ngomba guharanira uburyo ngomba gusigisa neza gushwa nisanze ngerageza kuba intwari umuntu ntabwo abura byinshi mu ngombwa ariko ngerageza kuba intwari ntagerageza guca bugufi kuko mbana nabo cyangwa se abandi utanga amavuta hasigaye bakora neza hasigaye ejo imana ikazarema ku itariki enye z'ukwezi kwa karindwi ufite igikorwa ugomba kuzajya gusangira n'abana niyo makuru kugeza ubu ngubu ufite mu by'ukuri bisangije umuntu hanyuma nimba hari n'icyo wasaba tugenda tugana no ku musozo kuko tuzaba turi kumwe nawe imana izadushobora ku buryo tuzajyana tukareba ko abo bana tukajyana nayo bimeze bite icyo gikorwa gitanga kuri uwo munsi wo guhita murakoze nk'uko ubivuze ufite igikorwa nateguye itariki enye z'ukwa karindwi mu by'ukuri ngitegura kubera ko ari umunsi navukiyeho
nuko nari kubwiye ngiye mu buzima nta kiza ntabona abandi batabona niko mbitekereza kandi kubera ko njyewe nzi ubuzima bwose nanyuzemo mba numva rero kubaho ngeze icyiza mfite nabishimira abandi batari bagera aho ngeze kuko nabo baramfashije niba n'abataramfashije nzi situasiyo babayemo so nzi neza ko umunsi umuntu agomba kwishima mu buzima bwe n'umunsi wavukiyeho rero natekereza ndabwira nta mpamvu kugira ngo njye kwishima njyenyine mvuge ngo ndishimye navutse uyu munsi ufite nk'umunsi wa karindwi ahubwo nuko nagenda nkajya gusharinga n'abandi gusharinga nabo mvugana ngabwira ngo mbashire ibyo kukipaka njyenemera neza ko ntabwo icyo kurya ari cyo kuba gikenewe ahubwo hari ubutumwa ushobora kubaha ukabagira akamaro kurenza bya biryo wabaha niyo mpamvu navuze ati rero reka ndugure igikorwa nacyise wisitani foro kizabereka ubu n'ahantu aba bana bagiye baba mu mihanda bahita helpu cidoni rwanda tegura icyo gikorwa kugira ngo nzajye gufatanya kuri uwo munsi duce nzaba mfite tudusharinge ariko cyane cyane ibyo bisaje mbaho kubera yuko bari abantu kenshi baba mu buzima nka buriya navuga si ukuvuga ijambo riba ariko baba bafunze mu mutwe nyine ntabwo baba bafite ntabwo baba batekereza byagutse baba bumva ubuzima bwabo ari hano hafi ndaryama it's fine nta kindi ariko numva ko ngomba kujya kubashinga undi mugenzi wabo nanjye mbere biciye bari kuri uyu munsi ndumutekereza kure ndumushaho kwicara agakora ikintu kizima ndavuga rero ngo mugende nkabaganiriza ndavuga ikintu cyambere cyo kubaganiriza ngo mbakwabwira bikunde kuko buriya iyo utikunda nta n'icyiza gutekererezaho mbabwire uburyo bagomba kwikunda nongere kandi mbere ku buryo igihugu barabakeneye igihugu gikeneye bari abana kugira ngo bagikorere igihugu babatezeho byinshi kandi nta n'icyo gihugu kizigera kigira icyo kibakuraho bagifite iyo myumvire ngomba kubaganiriza nkabereka ko bagomba kwikunda nkabereka ko bashoboye nta kintu kimwe badashobora kugeraho nkabereka ko bagomba kugira intego mu buzima buriya iyo ukuze nta ntego ugira mba numva ngiye ubuzima bwawe busa nk'ubupfuye iteka ugomba gukora ufite intego uvuga ngo ngiye nzagera aha ngaha asigaye kubiharanira kuko n'abana bagatora kuba kumwe mu gihugu cyacu ugiye ubegera bakagushakira testimoni yabo banyuze mu bintu bikomeye so numva ko ngiye nagera nkabaganiriza nkabaha n'urugero kuko ngiye barambona wenda ntabwo ngeze ahambaye ariko ibyo aribyo byose wenda sinjye kuri the same level nawe nkabaganiriza ahasigaye tukaza gusharinga na bikeya mfite nzaba nabonye mpande n'ubushobozi bwanjye kuko nemera ko gufasha ntabwo bisaba kuba utunze ibya mirenge no gusaba bisaba kuba ufasha bisaba kuba ufite umutima ukunze kandi ukwiye kubikora neza ariko intego nyamukuru cyane yabyo si ukubasharinga mu buryo tujye gusangira intego nyamukuru ni ukubaganiriza nkabereka ko imana ibakunda nkabereka ko tubakunda tubazirikana nkabereka ko nabo bashoboye ntabwo batagera nkabereka ko bagomba kwitegura mu buzima kuko niba batayigira rwose ntacyo bazigera bageraho hari umukobwa uri mu myaka yawe hari umubyeyi hari ukuze hari ufite ubushobozi bufite amafaranga hari indi navuga ngo ufite ubundi buryo abayemo ariko umutima wo gufasha nk'uri muri we cyangwa se wenda ntaranagira no kubitekereza aho ari wenda yumva wenda rimwe na rimwe ko hari ibindi bisaba kugira ngo umuntu afashe ni ubuhe butumwa watanga ku bantu bose muri rusange by'umwihariko urubyiruko abantu bakiri batoya kugira ngo wamugane tuzasige isi ari nziza kurusha uko twayisanze murakoze mesaje nabaha ndaha mesaje wenda igiciro na bitatu mesaje ya mbere naha naha abakobwa nyine wenda reka mbere ku bakobwa bagenzi banjye nababwira ngo bahumure turashoboye kandi turashyigikiye bumve ko bashoboye ikindi kandi imyumvire rwose kumva ko mu murimo yatwaye inda ni kubera yuko inda zitateganyijwe ni kubera yuko ngo ubukene ntabwo ari ingeso kandi ikindi kuvukira mu muryango ukennye ntabwo ari icyaha ngenemera ko igihe bya mbere icyaha ni igihe napfira mu bukene kandi ntafite ubushobozi bwo kubikuramo so kuvukira mu muryango ukennye ntabwo ari icyaha ibyo tuzajya kwiyandarika no ngo wikunde ubwawe nurangiza wumve ko ushoboye ibyo ngibyo byima amaso wumve ko ushoboye wumve ko ibyo utarimo urabona uyu munsi uwo mwenda mwiza ushaka ubwo rukweto rwiza ushaka utarimo kubona uyu munsi hari igihe uzabibona ariko uzabibona ari uko wabiharaniye rero nababwira ngo tureke cyane kujya gushakira kwihutisha niko kwihutisha ngenda ngo kwihutisha ubuzima reka dufayitinge twemere tubire muri wa muriro ariko ndazi neza ko twemere ducure gucuramura byumva n'ishyarwanda ku buryo uzavamo urumuri muzima apana kumva ko ugomba kunyura hejuru y'amazi kugira ngo ukunde ugere ku byo wifuza ugere ku mpamvu dushaka ku myenda ushaka no witonde ugende gahoro gahoro ibindi byose ushaka n'ibihari bizabigeraho n'iyo myumvire bayireke ntabwo byagakwiye ko umuntu atwaye inda mu kubera ubujiji ntabwo mbyumva nyine bayireke bafunguke mu mitwe ikindi ntabwo iyo nyine
abantu bose mwebwe dukunze gufasha kuko gufasha ni byiza n'ijambo ry'Imana rirabivuga ngo niyo wavura indi migira umuntu ugakora ibice udafite urukundo urabipfabuza mureke tugire urukundo dufasha ababaye byiza biri imbere Bene turagushimiye cyane kandi umutima ufite wo gufasha abandi kandi bidashingiye ku bushobozi bwinshi ufite imana bigufashemo imana izakomeza kwagura cyane natwe nka Iringa by'umwihariko tuzagufasha uko dushoboye kandi tuzi neza ko imana izagushyigikira kuko umwe namba hanyuma rero reka mbashimire cyane mwese mukomeje kubana n'Impinga ndashoboka yuko hanyuma yo kumva kino kiganiro hari icyo umutima nawe wakubwira icyo wumva wafasha Denise ku munsi utariki enye ukaba wagira icyo umufasha kugira ngo wenda nagerayo we kuri we gusangira ntabwo biza nk'umwanya wa mbere kubera yuko ntabwo areba ibyo bashobora gufungura kuri uwo munsi gusa ahubwo icyo ashaka ni uko akora ku mitekerereze yabo ikaguka igakura which is good ikintu cyiza cyane kuko rimwe na rimwe hari wenda tureba ngo twambitse umuntu twakoze iki ariko wenda ugasanganira ibishira reka rero mugize icyo mwabona mwamufashamo cyangwa se mushobora no kumuhamagara nawe ubwanyu mukamwanguraja sinzi Denise niba turi bushyireho nimero yawe cyangwa se niba wanayivuga nimba nta kintu dutwaye ntabwo ufite kuko ndarabaza haguhamagara wenda ba kugira ibindi cyangwa ufite uko uzabikontorora okay murakoze ntabwo njyewe numva sinzi nyumvire buri wese nyumvire ntabwo njyewe ntabwo numva ko umuntu ashobora kumpamagara akambangamira kandi anambangamiye telefone ni iyanjye mfite uburyo bwo kumubwira urambangamiye nta bindi akabireka byaba ngombwa nabona akadashaka kureka nkamubroka neza bisanzwe ariko ntabwo aricyo tugamije cyane kuko njyewe ntacyo bikeye ntacyo rwose ntacyo nyuma nkamubwira nimero yanjye nimero yanjye ni 0786 99 03 24 umpamagara cyangwa se kuri WhatsApp niyo cyangwa se wenda kuri Instagram yitwa Umutesi Josias kuri Facebook abayikoresha Umutesi Josias Josias ya ok hama kuri Facebook nitwa Umutesi Denise Josias n'ubundi kushaka kuzabana natwe kushaka kudutera inkunga yaba ari inkunga y'ibitekerezo birakenewe yaba ari inkunga y'amasengesho turayikeneye yaba ari inkunga ifatika mu buryo bufatika na byo ni byiza kugeza ubu ngubu by our hands you came igizwe n'abanyamuryango bangana iki murakoze ubu ngubu ni abana 47 nibo bayigize n'ubundi barakora aho ngaho ku ishuri nanjye kenshi mudakora ndi kumwe nabo kugeza aho uviri hanze nta bandi burongera gukora oya barakora nta bandi urashinga hanze hanze nta bandi ndashinga ariko akenshi murana nabo byakunda aho ngaho ku ishuri abana uzasura mukaganira bangana iki n'abana 43 abana 43 ya ni mu kigo n'abana benshi ariko byabaye ngombwa ko nsaba 43 mu rwego rwo kugira ngo nubahirize na gahunda za leta kubera yuko turi mu gihe cyo kwirinda korona kandi nanjye ngomba kubikora kuko nkunda igihugu cyanjye nta kimwe nifuriza igihugu cyanjye niyo mpamvu navuze basi kubera ko ubu ngubu turebye rero mu mariyaje na he barasaba 43 ndavuga rero nanjye ngomba gushaka abana 43 kandi tukabikora mu buryo bwiza kuko twabyumvikanye n'abo tuzasura ku buryo nimba ariyo metero izajyamo ibisabwa byose bigakorwa kugira ngo tubashe kurengeza gahunda za leta mbari imyaka ingana iki harimo imyaka itandukanye ariko njyewe nafashe guhera ku myaka 12 kugeza ku myaka 17 kugera ku myaka 17 harimo ibitsina byombi abakobwa bigiye bitandukanye reka tubishimire cyane Denise murakoze kandi ni ukuri Imana ikomeze kwagura kandi ikomeze gushyigikira wasenga kugira ngo twereke Imana yaba ikiganiro ndetse Imana ishyigikire Imana ikore ku mitima y'abantu barushaho kwaguka niyo batagufasha wowe ngo bagushyigire muri iki gikorwa bafite abandi babakikije muri karitsiye batuyemo yesi hanyuma rero byanze bikunze buri wese afite icyo yafasha reka rero usenga Imana dusoza ikiganiro kugira ngo Imana yonyine aba ari yo izikorera uyu murimo yaba twebwe natwe ntabwo twagira uwo mutima wo kugira ngo tuyishyigikire n'abandi ntabwo twe tubifitemo ariko Imana ishobora gukora ibintu birenze uko tubitekereza murakoze nabanzaga kuvuga ngo nzayivuga ineza yawe mwami aho nzaba ndi hose mu mahanga no mu batakuzi iyo
neza nzayivuga biteka mana yacu biteka mana ya neza biteka mana ishuri byose turagushimira ku bw'umwanya mwiza waduhaye turagushimira ko wemeye ko tuba hano aho kano kanya mana tugutekereza no kwacu ari gushaka mu kuba n'umwanya w'imana twaratekereje hano wowe gushimira ubwene ko ushimirwe mana duciye bugufi bwawe ushyirwe hejuru ku ijambo ryawe tukwambure ko tugira yari yaratanze tukwepfe n'inkweto zacu duciye bugufi kugira ngo tubabarire tubare ku byo tuba twagiye mu mutungo wese icyubahiro byose kugeza ibasha yawe mana twongeye kugushimira turagushimira kubw'ineza yawe turagushimira kubw'uburezi bwawe turagushimira kubw'ibitangazo ugenda udukorera turagushimira kubw'ubuzima buzima dufite turagushimiye kubw'ubuntu bwawe tugirira mana turagushimira kubwa byose ugenda utugendera atari uko dukwiriye ni ukuri imitima yacu yawe izagushimire mana rimwe duciye bugufi ngo ari gushyirwa hejuru duciye bugufi tweretse igikorwa turimo gutegura kugira ngo mana uzabane natwe twe twatekereje nk'abana b'abantu ariko mu cyo ushaka si uko twemeza abantu ushaka ko tubwira ngo nami twaje kudukoresha mana turaje kugira ngo dukoreshe ibikwiriye turaje kugira ngo uriya munsi uzigaragaze ntazaba ari twebwe ngo Kristo uzagaragare muri twebwe yaba ari mu byo tuzavuga yaba ari mu byo tuzakora yaba ari mu byo tuzasharinga mana uzigaragaze tumwe gusa kugira ngo n'ubu tunamana wo guhe kugera kure ndetse n'undi wese wumva ufite umutima uzamukoreshe reka udukoreshe icyo waduhamagare reka ntabwo twebwe twikoresha ahubwo ariwe dukoresha ibyo ushima n'ibyo ushaka ko dukwiriye ari byo dukoresha ikirusha twigisha guca bugufi muri ino si kuko nguciye bugufi mushira hejuru kurushije hejuru mucisha bugufi twigisha guca bugufi twigisha kwarana bose amahoro twigisha wa mana kumenya no gusobanukirwa ngo abantu natwe tugire neza buri wese umbwire neza hari buri wese ukeneye umwiyereke buri wese wifuza kukumenya umwe kukumenya byose tuzi ku isi wacu amen.